Yabashuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahereze umugisha. Bakundwa badukurikiye kuri Birasohoye TV, Imana ibahereze umugisha uyu munsi wa none. Data wa twese abane namwe kuri uyu munsi. Amazina ni Hakizimana Bosco, igitoki cyo mukwe. Imana ibambika imbaraga, ibakomereza amaboko. Uyu munsi tubazaniye ijambo ryo kubomora, ijambo ryo kubahumuriza. Uyu munsi wa none, Data wa twese uko agendera abandi ntagusige. Uyu munsi wa none, amahoro y'Imana abane nawe wowe dukurikiye uyu munsi. Birashoboka mu gihe ahantu hose uherereye, uri mu majepfo, uri mu majyaruguru, uri iburasirazuba, uri iburengerazuba, uyu munsi Imana y'amahoro ikwambika imbaraga. Rero birashoboka ko waba uri n'uburwayi, birashoboka ko waba uri n'ikigeragezo, ariko uyu munsi ari umugambi Imana igufiteho. Umugambi Imana igufiteho ni uwo kukugirira neza, ni uko kugukiza uburwayi, ni uko kugukura mu kigeragezo, ikigeragezo umazemo iminsi. Nubwo uri kubona bitoroshe, nubwo uri kubona bigoye, ariko mu ijuru dufite Imana, dufite Imana ivuga, dufite Imana itegeka, yitegeka bikaba, yategeka bigakomera. Uyu munsi wa none nkwifurije amahoro y'Imana kugira ngo isi ibane nawe. Tugiye gusenga, tugiye gutangira n'ishengesho uyu munsi wa none kugira ngo Imana izibane nawe, nubwo bitoroshe, nubwo bigoye, nubwo bikomeye, imbere y'Imana birashoboka. Nubwo uhangayitse, nubwo uri kubona imbere yawe byacitse, ariko iyo Imana yahageze ibintu birashoboka. Rero tugiye gusenga, kadutangire n'ishengesho. Mana yacu, turagushimye, turaguhimbaje, ushoboye byose, uri rubasha, ntacyarogoye imigambi yawe. Izina ryawe nirishimwe. Turapfukamye, turi imbere yawe, turi imbere y'ubwiza bwawe. Izina ryawe nirishimwe. Mana Data wa twese, uri umugabo, turakwemera. Turaguhamagaye kugira ngo uzubane natwe muri uyu mwanya. Dusengeye abari kumvira ijambo, abadukurikiye hirya no hino. Reka uzubane nabo, ubambike imbaraga, wiga ibyabahiga mu izina rya Yesu. Turukana imbaraga z'umwijima, turukana imbaraga z'ibitero mu izina rya Yesu. Icyatuma batumva ijambo, icyatuma Data twese badahinduka, reka ubahe guhinduka bahinduwe n'ijambo. Reka bahe guhinduka bumvishije iri jambo. Iri jambo bari bwumve rite guca mu gutwi ngo rihinguke mu kundi. Mana Data wa twese, bana nabo kandi ubashyigikire, kandi uyu mwanya nanjye ubane nanjye, ntaba ari nje, ahubwo izina rye rihabwa icyubahiro. Urakoze, urakarama, mu izina rya Yesu, amen. Twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana bane namwe kuri uyu munsi. Imana y'amahoro uko igendera abandi nawe ntigusige. Birashoboka ko waba ufite uburwayi, waba uri mu bigeragezo bikomeye. Birashoboka ko uyu munsi aho uherereye hose udukurikiye kuri Birasohoye TV, Imana ikwambika imbaraga, igukomereza amaboko. Nonaha nje mpagurutse mbagurukanye ijambo rivuga ngo Imana igutabara izindutse, Imana ikwambika imbaraga, Imana ifata ikibazo, Imana igihindure zeru. Uyu munsi wa none birashoboka ko waba urira, birashoboka ko waba utaka, ariko nta muntu wagutabara, nta muntu wagukura muri icyo kibazo. Imana izi gukure muri icyo kibazo, Imana igukure mu karengane umaze iminsi urimo. Data wa twese ahaguruke ku kibazo cyawe. Aleluya, sema aleluya. Imana izibane nawe, muntu udukurikiye kuri urubuga Birasohoye TV. Imana ikwambika imbaraga, Imana iguhe guca bugufi, Imana iguhe kumvira ijambo. Iri jambo wari kuryumviriza, birashoboka ko wabona ndanzira, birashoboka ko wabona utahozwa, ariko ijambo nkuzaniye riravuga ngo kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, ngakomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare. Aleluya. Uyu munsi wa none imbaraga z'Imana zikugereho, ubutabazi bw'Imana bukugote. Birashoboka ko waburira, birashoboka ko waba uhangayitse, birashoboka ko ikibazo cyaba ikibazo ku buzima bwawe, ariko ibyo byose Imana irabizi, Imana irabizi. Imana izi imigambi yawe, ibyo utekereza byose Imana irabizi. Nshatse kukubwira ngo nubwo uri mutaka, nubwo uri murira, nubwo urimo ubona byagucanze, iyo byagucanze Yesu arururuka akabana nawe. Haleluya. Imana ikugenderere. iguhindure zeru, Imana ikureho ubushomeri, Imana iguha akazi kuri uyu munsi. Uyu munsi wa none, nubwo uri kubona byanze, nubwo uri kubona bidashoboka, imbere y'Imana birashoboka. Uyu munsi wa none nshatse kukubwira ngo ibyo ubona uyu munsi, intambara urimo, ibigeragezo urimo, Imana irabishoboye. Hareruya! Nta kintu na kimwe Imana itakemura, nta kintu na kimwe. Udukurikiye kuri Birasohoye TV uyu munsi wa none, Imana igira ibyo ifata, Imana ibihindure zeru. Imana ifata imbaraga z'umwijima zikurwanya, Imana izitesha agaciro. Aho bakuzingiye, aho bana bitashoboka, ku burwayi umazemo iminsi, ku kigeragezo umazemo iminsi, waba uri hano, waba uri muri Kenya, waba uri muri Tanzania, Imana ikwambika imbaraga, Imana igukomereza amaboko. Ikibazo umazemo iminsi, intambara umazemo iminsi, Imana ifata uburwayi ibuhindure zeru. Imana ifata ikigeragezo, Imana igihindure zeru. Imana ifata uburwayi, Imana ibukize mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro yongere irwana intambara ku buzima bwawe. Intambara ni nyinshi, ibibazo ni byinshi, ubukene ni bwinshi. Imana yongere ikugarukeho bundi bushasha. Abantu barakurwanyije, abantu babona ko bitashoboka, ariko mbagurukijwe n'ijambo rivuga ngo Imana igutabara izindutse. Udukurikiye aho uri hose, waba uherereye iburasirazuba, waba uherereye iburengerazuba, waba uherereye mu majyaruguru, waba uherereye mu majyepfo, uyu munsi wa none Imana igufite mu kiganza, Imana ikwambika imbaraga mu izina rya Yesu. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka muri Yesaya 50, Yesaya 57, umurongo wa 7. Haravuga ngo: "Kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, ngakomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare. Kuko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agose abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose." Amen. Icyanditswe dusomye kiravuga ngo: "Kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, ngakomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare." Imana igukomeze, Imana igufate igukomeze, Imana ifate ikibazo, Imana igihindure zeru. Mu kibazo urimo, mu kigeragezo urimo, Imana ikubere umutabazi. Haleluya! Imana ikurengere, Imana itwikurure ikibazo urimo, ikigeragezo urimo, Imana igihindure zeru. Haleluya! Udukurikiye kuri Birasohoye TV, Imana ikurengera, igutabara, Imana ikwambika imbaraga. Hari igihe wabona byaragucanze, hari igihe wabona bitashoboka, ariko iri jambo riravuze: "Kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, ngakomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare." Imana iguhe gukomera, ukomere nk'urutare. Imana y'amahoro, ibyasenyutse Imana yongere ibyubake. Uyu munsi wa none ibintu byose byagufasheho ijambo, abantu barakwanga, abaturanyi barakwanga, imiryango zirakwanga, ariko Imana itakwanze, Imana itagutanze, niyo umwana w'umuntu yahaguruka, icyo Imana yavuze ntabwo gihindutse. Yewe unkurikiye kuri Birasohoye TV, ijambo riravuze ngo: "Kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara." Uyu munsi wa none Imana iguhe gukomera, Imana ifate ikibazo, Imana igihindure zeru. Uyu munsi wa none Imana ikure mu karengane, Imana igukize uburwayi umaze iminsi urwaye, umaze iminsi udaseka, umaze iminsi byaragucanze. Uyu munsi wa none aho bakwanitse, Imana ije kukwanura. Uyu munsi wa none aho uherereye hose, uburwayi ufite, ikigeragezo ufite uyu munsi, humura, Imana igufite mu kiganza. Ntabwo Imana yagutaye, ntabwo Imana yakwibagiwe. Uyu munsi wa none Imana y'amahoro ihagurukijwe no kugutabara, ihagurukijwe no kukurengera. Abakwanze bose, Imana ije kurwana intambara ku buzima bwawe. Abakurenganyije, nubwo ibibazo byabaye byinshi, nubwo ibigeragezo byabaye byinshi, humura, witinya, wikuka umutima. Imana irabizi, Imana izi ibibazo byawe, ubukene bwawe Imana irabuzi. Uyu munsi wa none Imana y'amahoro ikurengere, igutabare, ikwambike imbaraga. Uyu munsi wa none ndagira ngo utangire useke, ndagira ngo uzamure kwizera, ndagira ngo uyu munsi wa none Imana ifate ikibazo, Imana igihindure zeru. Yewe munyamashengesho, yewe mukristo unkurikiye kuri Birasohoye TV, Imana igutabara izindutse, Imana igere mu muryango, Imana igere aho washakiye, Imana igere aho wubatse, Imana ifate ikibazo igihindure zeru. Ijambo ry'Imana riboneka muri Yeremiya 33, haravuga ngo: "Ntabaza, ndagutabara, kwereka ibikomeye, kwereka ibikuruhiye, ibyo utabona, ibyo utabasha kumenya." Ari ibyo utabona, ari ibyo urebesha amaso ukabona byaragucanze. Na si uko utasenze, si uko utakoze nk'abandi, ariko uyu munsi wa none Imana ifashe ikibazo, Imana igihindure zeru ku buzima bwawe. Ndagira ngo uzamure kwizera, zamura kwizera. Tugiye gusenga, tugiye gusenga. Zamura kwizera, uwo nkurikiye kuri Birasohoye TV. Uyu munsi wa none Imana iravuze ngo: "Humura, witinya." Icyari ikibazo ku buzima bwawe, Imana igihinduye zeru. Ahari amarira, Imana irayahanaguye. Ahari umubabaro, Imana iwukuyeho. Imana izanye ibyishimo ku buzima bwawe. Yemwe muri abo bankurikiye kuri Birasohoye TV, humura, witinya, wikuka umutima, witinya, hagarara gusa urebe agakiza Uwiteka Imana agiye kuzana ku buzima bwawe. Uyu munsi Imana iragufite, Imana igufite mu kiganza. Nubwo ubona bitoroshe, nubwo ubona bikomeye, imbere y'Imana biroroshe. Aleluya! Sema amen, sema amen. Witinya, hagarara gusa, agakiza k'Uwiteka Imana kagiye kuza, kagiye kukuzira. Nubwo uri kubona ntacyo kurya, ukabona bidashoboka, ariko uyu munsi birashoboka kubera Imana. Hari icyo Imana yakuvuzeho, Imana yakuvuzeho umwana w'umuntu atarakuvugaho. Imana yakuvuzeho. Iyo inama zateranye iziga ku kibazo cyawe, ijuru ryateranye uyu munsi muri iri jambo rivuga ngo: "Kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, ngakomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare." Ubwo inama zateranye mu muryango, niko no mu ijuru inama ziteranye ziga ku kibazo cyawe. Uyu munsi Imana yize ku kibazo cyawe. Wowe urimo amadeni, uje gutezwa ibyawe, uyu munsi wa none ntabwo bakibitejeje. Humura. Wurizwa n'uburwayi, Imana ije kugukiza. Wewe uri mu bitaro, uri muranyumviriza, wewe uri i Kanombe, wowe uri muri CHUK, nta burwayi Imana inaniwe. Imana iragukiza mu izina rya Yesu. Uyu munsi wa none Imana ifite byinshi mu kiganza cyayo, iragufashe, iragufashe, iragukomeje, ikurekuye wanyerera ukabura. Ariko uyu munsi Imana iravuze ngo: "Mwana wanjye, kubwo guca bugufi, kubwo kumva gusenga kwawe, ndagukije, ndi Uwiteka." Uyu munsi wa none zamura kwizera mu burwayi ufite, mu ntambara urimo, mu bibazo umazemo iminsi udaseka, urira. Uyu munsi wa none, muri iri joro, akira ubutabazi, akira imbaraga z'Imana. Aleluya! Rero bakundwa badukurikiye muri uyu mwanya, tugiye gusenga. Mu cyifuzo ufite, mu burwayi urimo, mu bukene urimo, mu madeni urimo, Imana ikwishyurira. Nta kibazo na kimwe Imana itakemura mu ruhande rwawe. Humura, witinya, Imana irakuzi. Reka kwiganyira, wirira, wihangayika. Imana y'amahoro, uko yatabaye Lazaro, nawe Imana yagutabara. Mu gicuku cya nyuma hari imbaraga z'Imana, mu gicuku cya nyuma hari ubutabazi, mu gicuku cya nyuma Imana irakwiyereka, mu gicuku cya nyuma Imana izabana nawe. Haleluya, haleluya! Ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahereze umugisha kuri uyu mugoroba. Amahoro y'Imana abane nawe. Tugiye gusenga. Mu burwayi urimo, mu kigeragezo urimo, imiryango zarakwanze, ziraguteragirana, ariko Imana igufite mu kiganza. Ari byinshi abaguteze amaboko, abaguteze iminsi bagiye gukorwa n'isoni. Uko Imana yatabaye Sara, uko Imana yamushekeye, niko nawe Imana igiye kugusetsa. Imana igiye kugusetsa imbere y'abanzi bawe, imbere y'abantu bakwanga, imbere y'abantu bakurwanya. Uyu munsi Data wa twese agufite mu kiganza. Abantu bose bagiye gukorwa n'isoni, haba uwaguhize, haba uwakurwanyije. Uyu munsi Data wa twese aje gukuraho ikibazo, agihindure zeru ku buzima bwawe. Kadusenge. Zamura kwizera, zamura ikiganza, dusenge. Aho uherereye hose, waba uri hano mu Rwanda, waba uri muri Kenya, waba uri muri Tanzania, mu gihugu urimo cyose, zamura kwizera, dusenge. Mfite guhamya, mfite udafite. Uracyafite gushidikanya? Uyu munsi wa none kora kuri Yesu wirebe, uyu munsi urakira. Fata ku bishura bye. Uyu munsi Imana ije kukugira neza, ije kukwambika imbaraga. Uyu munsi wa none Data wa twese azabane nawe mu izina rya Yesu, amen. Mana yacu, turagushimye, turaguhimbaje. Ushoboye byose, urubasha, ntacyobogoye imigambi yawe. Izina ryawe nirishimwe. Reka iri jambo ryawe, reka ryomore ubwoko bwawe, reka ryomore uyu munsi wa none. Imana itabara ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe, ubwambike imbaraga, ubukomereze amaboko, ufate ikibazo ugihindure zeru, ufate ibyabananiye ubihindure. Ni weho ufite urufunguzo rwa nyuma ku buzima bwawe. Urakoze kandi icyo ukoze, urakoze kumvishe gusenga kwabo mu izina rya Yesu.